Mwongeye kwirirwaho neza, nshuti z'akadasohoka za Cartoon and Story. Uyu munsi twabateguriye kandi tugiye kubagezaho umugani wa Nyakabwana yabuze ikibwana cyayo. Twagiye. Igihe kimwe Bwiza yari mu ishuri ariko yitekerereza ibibwana yari yasize mu rugo. Yifuzaga ko amasomo arangira vuba akajya kureba ibibwana bitanu imbwa ye Nyakabwana yari imaze iminsi ibwaguye. Ikibwana kimwe cyari umukara nka Nyakabwana, ibindi bifite ibara ry'umweru. Bwiza yabonaga ari byo bibwana byiza cyane ku isi. Yifuzaga gutaha vuba maze agakina nabyo. Nuko inzogera yo gusoza amasomo ivuze, ahaguruka vuba vuba asezera mwarimu we Mwemezi, asohoka mu ishuri yihuta ngo agere mu rugo mbere y'uko bwira, azabone igihe cyo gukina ibyo bibwana. Bwiza ageze mu murima wari hafi y'ishuri, yahasanze Gasarabwe arimo acukura umwobo wo guteramo insina. Gasarabwe yahise atangira kubaza Bwiza amakuru ye, ariko Bwiza ahita amubwira ati: "Nyakabwana yabwaguye ibibwana bitanu, ndihuta ndashaka kujya gukina nabyo." Gasarabwe ashyira isuka hasi ngo abaze Bwiza ibyo ari byo, ariko abona Bwiza ararenga yiruka. Bidatinze Bwiza aba ahingutse ku isoko ry'imboga. Aho ku isoko Umwari wa Mwiza yari arimo ahakuza umweyo imboga. Uwamwiza yahise atangira kubaza Bwiza amakuru ye, ariko Bwiza aramubwira ati: "Nyakabwana yabwaguye ibibwana bitanu, ndihuta rwose ndashaka kujya gukina nabyo." Uwamwiza ashyira umweyo hasi ngo abaze Bwiza ibyo ari byo, ariko abona Bwiza ararenga yiruka. Bwiza yakomeje yiruka, ageze imbere atunguka ku nyubako aho Bwenge yarimo atera umucanga ku nzu akoresha umwiko. Bwenge yahise atangira kubaza Bwiza amakuru ye, ariko Bwiza ahita amubwira ati: "Nyakabwana yabwaguye ibibwana bitanu, ndihuta ndashaka kujya gukina nabyo." Bwenge ashyira umwiko hasi ngo abaze Bwiza ibyo ari byo, ariko abona Bwiza ararenga yiruka. Bwiza agitunguka mu marembo, uwo mwanya Nyakabwana itangira kumoka. Bwiza yegera Nyakabwana kugira ngo arebe ikibazo ifite. Nyakabwana ikomeza kumoka, irushaho kumoka cyane. Ibyo byatumye abaturanyi bose baza kureba ibyabaye. Uwamwiza niwe wahageze bwa mbere. Yaje yihuta, umwitero we uguruka kubera umuyaga. Yari afite mu ntoki ze wa mweyo. Nuko arabaza ati: "Kuki Nyakabwana iri kumoka?" Mbere y'uko Bwiza asubiza, Gasarabwe na Bwenge baba barahageze. Gasarabwe yari afite isuka mu ntoki, Bwenge we afite umwiko mu ntoki. Nuko babaza Bwiza bati: "Kuki Nyakabwana irimo imoka?" Bose bashakaga kumenya impamvu Nyakabwana irimo imoka, imoka cyane. Bwiza arabasubiza ati: "Simbizi." Nuko amarira atangira gushoka ku matama ye. Ako kanya Bwenge aratekereza, ahamagara Bwiza, aramwegera maze aramubaza ati: "Bwiza we, watubwiye ko Nyakabwana yabwaguye ibibwana bitanu." Bwenge aravuga ati: "Nimurebe mwese, Nyakabwana iramoka kuko yabuze ikibwana kimwe mu bibwana byayo." Nuko Bwiza arekera aho kurira, aratangira abara yitonze bya bibwana ati: "Ikibwana kimwe, ikibwana bibiri, ibibwana bitatu, ibibwana bine." Bwiza atera hejuru ati: "Ikibwana kimwe Oh my kiravuga, God! ikibwana cy'umukara. Niyo mpamvu koko Nyakabwana irimo imoka cyane. Reka tugishake." Bwenge, Gasarabwe, Uwamwiza na Bwiza batangira gushaka cya kibwana cy'umukara. Bashakira mu busitani, bashakira mu murima w'ubunyobwa, bashakira mu mwobo. Bashakira ahantu henshi, barakomeza barashakashaka. Batangiye kurambirwa, Bwiza abona urugi rw'inzu ishaje yari hafi aho rukinguye. Yinjiramo, abona ntihabona neza. Aritegereza, abona ikintu cy'umukara cyari kiryamye mu mfuruka gisinziriye cyane. Aracyegera, abona ni cya kibwana cy'umukara. Aragiterura, agisubiza mu rugo yishimye cyane. Nyakabwana ibonye Bwiza azanye ikibwana cyayo cy'umukara, irishima, irekera. Oh my God! Ubu rero tugeze muri wa mwanya mwese mukunda cyane cyane cyane, wa mwanya wahariwe gusubiza ibibazo, dore ko abana benshi uyu mwanya bawishimira. Bana rero, uyu mwanya ni uwanyu. Ubu tugiye kubaza ibibazo bitanu nk'uko bisanzwe. Uza gusubiza neza ibi bibazo, murabizi ibihembo byamuteganyirijwe. Harimo rwose ibihembo bishimishije, ndetse harimo no gusohokana. Ikibazo cya mbere kiragira kiti: "Ni bande bavugwa muri iyi nkuru?" Ikibazo cya kabiri kiragira kiti: "Ni hehe Bwiza yagiye yihuta cyane nyuma y'amasomo?" Ikibazo cya gatatu kiragira kiti: "Nyakabwana yari imeze gute igihe Bwiza yageraga mu rugo?" Ikibazo cya kane kiragira kiti: "Ni iki Bwiza n'abaturanyi be bakoze kugira ngo bafashe Nyakabwana?" Ikibazo cya gatanu kiragira kiti: "Nyakabwana yakoze iki ibonye Bwiza yizaniye ikibwana cyayo cyari cyabuze?" Umwana uza gusubiza neza ibibazo bitanu nk'uko byabajijwe muri commentaire, Tonto Gabi araza kumwoherereza ibihembo byiza kandi bishimishije. Murakoze.